prayed for her, she vomited everything out and she's completely delivered. Let's give glory to God. Let's clap for Jesus. Hallelujah. Hallelujah. A prophet. Uyu mamuri anarashima Imana. Yaramaze imyaka 8 adafite cyangombwa cy'ubutaka. Ariko ku cyumweru yaraje hano muramusengera, muramubwira ngo icyangombwa cy'ubutaka agiye kukibona. Rero yaje hano gushima Imana, arambwiye ngo mahe amasegonda nk'abiri gusa kugira ngo avuge ibitangaza by'Imana. Yego. Hallelujah. Amen. Njyewe ndi umugatolika, nitwa Mahoro Clementine mwantuye mu murenge wa Ndoba. Nari nabwiye Imana ko ahantu nzabonera icyangombwa cy'ubutaka nzapfukama nkashima. Kwe tumaze imyaka 8 tukiruka batubwira ko ari mu butaka bwa leta. Naje hano ari ku cyumweru utubwira ko abantu bafite icyangombwa cy'ubutaka ikibazo cyabyo gikemutse. Kuwa mbere saa 10 nibwo baduhamagaye ngo tubonye icyangombwa cy'ubutaka. Ndashima Imana yo mwijuru ahira ibyumve ko nyishimye mbikuye ku mutima. She thanking the Lord that she wanted the document concerning her land, and it was 8 years now, but when she came here they prayed for her and they got the documents. Give glory to the Lord for that. Hallelujah. Hey, Papa Prophet. Hari umuryango Imana yakozemo igitangaza gikomeye cyane. Uyu mushiki wacu afite musaza we, umugore we yari arikunda bikomeye cyane, ambiye ko byari bikomeye cyane, ariko ahamagara Papa Prophet aramusengera. Amaze kumusengera umugore wa musaza we abyara neza cyane. Uyu munsi wanone ngo yaje gutanga ubuhamya bw'ukuntu Imana igira neza. Murakoze cyane. Amen. Amen. Natubwire mucamake. Haleluya. Amen. Nyine umugore wa musaza wanjye yaramaze icyumweru ari kwa muganga ari kubise. Ndavuga tereka mpamagare pasiteri amusengere. Ntago twari kumwe. Pasiteri nyine yatambwira ngo bampamagare nona. Ndababwira ati muhamagare profeti. Baramuhamagara arabitaba aramusengera abyara neza atabazwe. Amen. Haleluya. Amen. Yaturutse Musanze. Yakurikiranaga profeti kuri BTN TV. Yifuje cyane kumubona. Arashima Imana ko yakubonye live kandi ngo arumva yabohotse n'ukuri. Duhereze Imana icyubahiro ko yageze hano amahoro. Imana ibamugisha. She thanking the Lord so much for deliverance. She's from Musanze. She has been following the prophet on BTN TV and she's happy that she's here today. She feels she's delivered. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Yes, hallelujah. Abata uyu mushiki wacu hano nawe mu minsi yashize Imana yamukoreye igitangaza gikomeye cyane. Dufite ikiganiro cyitwa Mubohora agenda gica kuri BTN TV. Niba nawe utarubizi ujye ubikurikirana. Ni ku wa kane saa yine z'ijoro no ku wa gatandatu saa saba z'amanywa. Rero nawe ni umwe mu bantu bakurikiranye ikiganiro cya Mubohora agenda kuri BTN TV. Imana yaramubohoye ubwo Papa Prophet yari ari gusenga avuga ngo abantu bafite ikibazo cy'uburwayi bafata ahantu barwaye maze barakira. Nawe yari afite ikibazo cyo mu nda hamubabazaga cyane, ariko akemara gukurikirana ikiganiro cya Mubohora agenda kuri BTN TV. Prophet yamuramburiye ikiganza arakira mu izina rya Yesu. Imana ishimwe. Amen. Mumfashe mwese mwitorere duhereze Imana icyubahiro. Hano hari igitangaza gikomeye cyane. Haleluya. Haleluya. Uyu mama arashima Imana. Yaramaze imyaka myinshi arwaye diabete. Mu kwezi kwa gatanu mu matariki aho ngaho yiteraga inshinge, we yari ziteraga. Hano profeta arimo asenga aravanga Imana ikijije umuntu diabete mu bantu benshi. Ubu yarakize ni muzima, ntagakitera inshinge. Come on church, come on. Hallelujah, hallelujah. Tukomere Imana mu mashyi. Hallelujah. Komera Yesu amashyi. Hallelujah. Jesus. Amen. None se yabimenye gute ko yakize? Ubundi mfatira imiti CH. Eh. Naragiye nyine mbwira dokiteri ubundi yampaga imiti nkagenda nkayibika kuko numvaga mfite icyizere yuko nakize. Mbonye imiti maze kungwirana twagiye CHK imiti yari yarabuze, arambwira ati uyu munsi inserine uri buzigure kandi zirahenda. Noneho ndavuga nti reka mubwize ukuri. Ndavuga nti njye maze hafi umwaka n'igice ntitere inshinge. Arangije arambwira ati se byagenze gute. Ndavuga nti njyewe nizeye Imana. Nubwo naje gusenga hano naje n'ubundi mfite icyizere mbwira Mana, nari mfite indwara nyinshi mu mubiri, nari mfite umuvuduko, diyabete n'amaso yari yarahumye. Ndashimira Imana ko n'amaso bayabaza akabasigaye areba. Haleluya. Ubwo dogiteri
yarambwiye ati ngiye kugufata isukari turebe uko isigaye ingana mu maraso mu kwa gatandatu kuri 20 natanze ibizami kuri 20 z'ukwa karindwi ampa ibizami ko ndi muzima. Uyu munaguke musengere. If you are that person standing. Umazigurya mukaro turi murya. You dream while you're eating. Haguke musengere mu izina rya Yesu. Stand up, I pray for you. Zamuri kiganza aho uhagaze. Lift up your hands wherever you are. Dore imbaraga y'Imana igukozeho. See, the hand of God is touching your life. Dore Imana soka ikuzimu. She's coming out of hell. Bari bamutanzemo igitambo. They had given her life as a sacrifice. Ufanye mu maboko ya Satani. I bring you out of the hands of the devil. Izina rya Yesu. In Jesus' name. Ufanye mu burozi bwose bwari bukuriho. I bring out that poison that was in your life. Wakire kubohoka. May you receive delivery. Izina rya Yesu. In Jesus' name. Birabaye dukomereye sabashi. It has happened. Let's give glory to Jesus. Hari umuntu muri aya materaniro. There is someone in this service. Urubyaro rwe rwazinzwe. That the fruit of the womb has been blocked. Waratwite indirabura neza. You conceived but you lost the pregnancy. Hari no gutwite inda zikavamo. And at times you miscarriage. Haguruka ngusengere Imana. Stand up, I pray for you. Numva kuri mu nkuru aho umuntu uri imbere yanjye. I felt that you were pulling me like you're so close to me. Zamuri biganze. Lift up your hands. Nakomeje kubwirwa ngo I kept on being told. Waratwite indiragenda. That you conceived but you don't know where the pregnancy went. Urayumva nyuma iragenda. You felt that you were pregnant but you don't know. Ariko mbonye marayika uri guca imigozi. But I've seen the angel break the rope. Sabradu zinemaiki zadai. Hallelujah. Witeka rambwiye ngo and the Lord is telling me agiye kubohora ubuzima bwawe. That he's going to deliver your life. Agiye kubohora urubyaro rwawe. He's going to deliver you the fruit of your womb. Buri gitangaza kiri kuba muri uyu mwana. See, the miracle is happening right now. The miracle is happening now. Uyu murozi wari warazinze urubyaro rwawe. That wish that had buried ari marambura imbaraga n'uwiteka is rendered powerless by the Lord. Fire! Umuriro! Kirimo kirambura imbaraga. It is rendered powerless. Ndakuzinguye. I untie you. Ndaguhumanuye. I cleanse you. Ugiye kutwita. You're going to conceive. Ugiye kubyara umwana w'umusore muremure. You're going to give birth to a son. Uzajya umureba ugize gutya muremure. That child will be tall, that will be strong. Edai. Hallelujah. Nyumaye after that child uzatwita impanga ebyiri z'abakobwa. You will conceive twins, girls. Impanga ebyiri z'abakobwa. You will conceive with twins. Imana irambwiye ngo and the Lord is telling me ikuvanyeho igisebo. He has removed shame out of your life. Kubera ijambo watuye mu minsi ine ishize. Because of the word you spoke in your life in the past 4 days. Hari saa munani n'iminota gutyo. It was around 2 in the afternoon. Ubwira umuntu ngo sinzigera nizera mu mupfumu. And you told someone that I'll never believe in witch doctors. Uravuga ngo ngiye gusenga. And you said that you're going to pray. Icyo gitumye Imana dusenga ikora ikintu gikomeye. And that's what has made the Lord that we pray to do a miracle for you. Reka dukomere Yesu amashi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Yes, hallelujah. Amen. Eh papa prophet. Yego. Bimukobwiriano arashima Imana. Jimirimo nibitangaza Imana yakoze mu buzima bwe. Yagize umuhigo ahiga ko narangiza kwiga amashuri yisumbuye azashima Imana. None uyu munsi wa none yaje gutanga ubuhamya bw'uko Imana igitanga mineral rivari umuntu akarangiza kwiga. Ikindi arashima Imana. Imana yakuye igifungo kuri musaza we. Nibyo ngibyo yashimaga Imana. Murakoze cyane. Amen. Urabona ko arimo arareba nk'umuntu wagiye kubonekerwa. Yes. Ona umuntu wagiye kubonekerwa. Have you ever seen someone who is about to receive a vision or revelation? Reka dukomere Imana amashyiko yabikoze. Amen. Glory to God. Yego. Ndashimira Imana cyane ko uyu mukozi w'Imana since you nakwifuriza mu buzima. Ni umugisha uhoraho we n'umuryango wawe mama prophet. Nari maze igihe kirekire ntakora prophet nkaza gusenga. Arampano yambwira ngo mbonye Imana iguha ikibanza ugiye mu bucuruzi bukomeye. Mu by'ukuri ikibanza sinabitekerezaga, nibaza ukuntu ngiye gukora, nta gishoro, nta bushobozi, bikanyobera. Igihe gito cyarabaye koko subira mu bucuruzi ndakora. Arambwira tuzaruramo n'intambara nyinshi, bazakugambanira. Byarabaye koko. Ejo bundi ku cyumweru nje naje ari intambara ziri mu kazi gakomeye cyane. Arongera arambwira ati ejo
uyu munsi ejo mu gitondo uragiye byakemutse koko kandi ko byagenze mu mere imana cyubahiro amen uyu mama arashima imana kwa kabiri arice hari ahirya yari yaje arwara ijisho areba ngo subiramo turebe haleluya uretse gatatwe ko yarebaga amen yarebaga gute yarije yari ahirya haleluya yarebaga gute aho mba kuzango reka dukomere yesu ayo amen ariko saa 12 amateyane yarangiye dore nguye ari hano yatase buretse gatoye kuko niko warebaga nasubiramo turebe ukuntu yara niko narebaga hari harimo amarira menshi numvaga yarya ngo harimo amabuye menshi cyane n'imicanga amen haleluya dore zimwami icyubahiro aramukijije ikindi kintu ashima imana mu minsi yashize buretse ngo yarebaga gute yarahumba gusa oya twereke turebe yarebaga gute ntibyari byoroshye byari bikomeye cyane haleluya ariko ubu ngubu rwose arareba neza yarakize yarareba neza ikindi kintu ashima imana mu minsi yashize yaje hano arwaye ibibyimba bitandatu ku mubiri ariko arashima imana ko yavuye hano mu materaniro ni ukuri byari bikomeye ibibyimba bitandatu ahantu ariko yesu yaramukije duhereze umwami icyubahiro ikindi kintu murumuna we niwe wamureze kuko abana ni imfubyi arashima imana ko ngo yakoze ubukwe bwiza abantu bararya baranywa bariyarurira come on dukomere imana amashyi abantu bose barariye baranyweye mu bukwe bwagenze neza imana ibahe umugisha n'ukuri dukomere imana mu mashyi amen yes haleluya amen papa prophet uyu mupapa nk'uko mubibona hano nyine yambaye ikoti yaberewe cyane afite ishimwe riremereye cyane arashima imana imana yamugiriye neza nawe famiye yiwe yakurikiranaga amateraniro abera kuri PTN TV mu kiganiro cya mubohora agende rero arambwiye ngo muhe amasegonda make cyane ahamiririza abantu ukuntu imbaraga z'imana zikora murakoze cyane imana ibahe umugisha natubwire imana tubwire umwami yesu haleluya amen haleluya haleluya amen naturutse ku ruhuha bugesera njya nkurikira BTN TV nkareba amateraniro ajya acaho ntabwo ndi umupapa nk'uko wabivuze ndi umusore akwambaye nk'abapapa imana impa umugisha amen rero mu rugo iwacu hari akabari bajya bapima inzoga ariko mama yakunze kureba ayo materaniro arareba na papa ariko mama aza kwemera arareka atangira kujya ajya gusenga ubu yabaye umuririmbyi mu itorero bita fellowship umukozi w'imana yahise afata umwanya mu rusengero bamushyira kubara amaturo ibintu nk'ibyo rero ubu bamugize n'umuhanzi wa korari kuko yahoze aririmba kera aza kugwa ariko ubu yabisubiyemo imana yabigize neza imana ibahe umugisha amen kaduha imana icyubahiro ko imana yabikoze let's give glory for he did it amen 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 mumere imana icyubahiro nanjye ndashima imana nari mfite umu anti yabyaye umwana w'umuhungu umwe hashize imyaka nk'ingahe atwite inda ikavamo ahubwo akarushaho kumera nabi hashira igihe kinini twese turiyakira ko azagumana umwana umwe mfata nyine ijambo mu kwizera nohereza ifoto profete namubwira ngo uyu mu anti wanjye bamubwiye ko byarangiye atazigera yongera kubyara ariko ni ukuri ndashima imana yaduhaye ikibebe cy'umukobwa mwiza mana yanjye mwiza koko ni ukuri profete yamusengeye kuri whatsapp yabyaye ejo bundi amen ni ukuri mumere imana icyubahiro ko dufite umwana mwiza imana ibahe umugisha
kandi no kunzengera kugira ngo tujye tubana umunsi kuwundi. Ibi ni bihe byiza Imana yatugeneye. Mucikwe ni kuri YouTube channel yacu. Urashaka ijambo rihindura, ijambo ribohora, ijambo ry'ubuhanuzi. Yes, turabashimira mwese abageze ku gicaniro cyacu muri kino gitondo. Imana y'amahoro ibahe umugisha. Turashima Imana ko cya gitondo cyacu kigeze, cyangwa se wa mwanya tuba turi ku gicaniro cy'Uwiteka. Turakwakiriye wowe ufunguye iyi video yacu kuri YouTube live ndetse nabari kuri Facebook. Imana ya mahoro ibahe umugisha. Ndakira abantu turisengana duciriye kuri Zoom, umuhabwe umugisha. Bene data bakungwa mu mwami, Imana ya mahoro ibanezeze muri byose, kandi mukomeze kugubwa neza mu mwami wacu Yesu. Reka kino gitondo rero tutangirane iteraniro ryacu, cyangwa se twibature dusenga Imana. Data turagushimye, turaguhimbaje ko uri hejuru, uri Imana ikomeye, uri Imana ivuga bikaba, iyo utegetse birakomera. Gitare cy'amahanga turaguhamagaye, duhamagaye ubuntu bwawe kuza gukora imirimo ikomeye, imbaraga zawe zitamurure, imbaraga zawe zikora imirimo ikomeye, amavuta akora imirimo ihambaye. Ngwino Mwuka Wera, ngwino Mwami Yesu, kora imirimo ikomeye, kora imirimo itangaje. Abarwayi bakire, abarushye baruhuke mu buryo bw'umwuka. Ngwino gitare cyacu, ngwino Mana yacu, muri kino gitondo turakuraritse, turaritse imbaraga zawe, turaritse amavuta yawe, turaritse ubutsinzi bwawe. Turagira ngo Data uzukore imirimo ikomeye kandi n'ibitangaza bihambaye. Turagira ngo Data uze uvugane natwe, ukora imirimo ikomeye. Gitare cy'amahanga, nta wundi wabikora atari wowe, nta wundi ubishoboye atari wowe, nta wundi ugira icyarema akagikomeza uretse wowe. Nta wundi, nta wundi, ni Yesu Kristo ugira uko abigenza. Nta wundi, ni Yesu Kristo ugira icyarema. Nta wundi, ni Yesu Kristo ugira uko abigenza bikemera. Mwami rero ugira uko ubigenza bikemera. Twakiriye ubuntu muri kino gitondo, twakiriye imbaraga muri kino gitondo, twakiriye kunesha muri kino gitondo. Murimbyi yaravuze ngo asiye badurika, ni Yesu peke yake. Mwami Imana utagihinduka, turaguhamagaye, duhamagaye imbaraga zawe, duhamagaye ubutsinzi bwawe, duhamagaye kunesha kwawe. Ngwino ukora ibikomeye muri twebwe, ngwino ukora ibikomeye nanone mu buzima bwacu. Ngwino Mwami wongere wubake buri muntu wese mu mwuka we, wongere umwubake mu buzima bwe, umuvane mu rwego, umushyire mu rundi rwego. Gitare cyacu turaguhamagara muri kino gitondo, turakurarika muri kino gitondo, turakwemvita muri kino gicuku, turakwemvita muri aya masaha. Nguzo ukora imirimo n'ibitangaza. Murimbyi yaravuze ngo ni Imana igira ikirema ikagikomeza. Uwiteka Mana yacu, ngwino ugira ikirema, ngwino ugira icyo ukora. Ayayayayayayaya, kora imirimo ikomeye, tenda miujiza, tenda majabo. Usitupite Mungu wetu, usitupite, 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 usitupite. Uwe pamoja nasi, utende miujiza Baba wetu wa mbinguni. Na jina lako litukuzwe, Jehova, Jehova Lafa, Jehova Lafa, Jehova Shama. Ole bagada gada bahasonde freduzane mando la vradizonde da gada gaba gazakata reke degede mahasanda baraduzide gebo wana shanda rabazaya. Yego Mwami Yesu, ni ugira ikirema ukagikomeza, ni ugira icyo ukora. Ngwino witamurure mu mbaraga z'umuriro, ngwino witamurure mu mbaraga z'ubuhora, ngwino witamurure mu mbaraga z'ubutsinze, ngwino witamurure mu mbaraga zigira icyo zikora. Ngwino witamurure Mwami abarwayi bakire, ngwino witamurure Mwami Yesu imbohe zibohoke,
Gwina witamure mwami Yesu bari barushye baruhurwe n'imbaraga zawe. Gwina witamure muri kino gitondo. Fata umwanya dusenga isuti yanje. Zamuramo ijwi ryawe ugira icyo usaba Imana muri kino gitondo. Gira ikintu usaba Imana muri kino gitondo nanone. Gira isengesho uvuga muri kino gitondo usaba. Usaba Imana ikintu cyose wumva wifuza. Usaba Imana kugenderera ubuzima bwawe. Usaba Imana gukora igitangaza mu mibereho yawe. Ijwi ryawe rizamura ugira icyo uvuga imbere y'Uwiteka. Ijambo rava ngo guhungira ku Uwiteka bigira umumaro mwinshi uruta guhungira ku bana b'abantu. Bene Data, nagira ngo zamura kwizera kwawe. Zamura ibyiringiro byawe mu mwami wacu Yesu. Zamura kwizera kwawe. Zamura kwizera kwawe dusenge duhamagara Imana muri kino gitondo. Duhamagara umwuka w'Imana muri kino gitondo. Yesu aze yigaragaze nanone. Yesu akora ibirimo n'ibitangaza nanone. Yesu akingura imiryango yari ikinzwe nanone. Ola masala mandela masola bradoza ne mandela bradozaya yakeri ya bradoza mede bashanda baraba reka raba kataya degedegede bosaya. Ngwino umwami Yesu ukora imirimo ikomeye. Ngwino umwami Yesu ukora imirimo itangaje. Ngwino umwami wigaragaze mu mbaraga, wigaragaze mu mavuta adasanzwe. Tenda miujiza, tenda majabo. Data turaguhamagaye ngo ugaragare mu buryo budasanzwe. Wigaragarije abigishwa bawe mwami bari mu cyumba cyo hejuru. Turasenze ngo ngere wigaragaze muri kino gitondo. Bijambo n'abango bari bifungiranye mu cyumba cyo hejuru data wo mu ijuru. Bonje bari bifungiranye mwami ngo urabasanganira. Urababwira ngo amahoro abane namwe. Urababwira ngo amahoro aze ku buzima bwanyu, amahoro abazeho. Amahoro y'Imana abane namwe. Turasenze igitare cy'amahanga kugira ngo uzane amahoro, wongere wigaragaze mwami. Kubari babuze amahoro nanone mwami ubaha amahoro. Abari babuze ibyiringiro Mana wongere ubaha ibyiringiro. Niwe Mana itanga amahoro, niwe Mana itanga ibyiringiro. Gitare cyacu ngwino ugire icyo urimo nanone. Gira icyo ukora gitare cy'amahanga. Oh haleluya Jehova Rafa Jehova Nisi. Turaguhamagaye mu mbaraga zidasanzwe. Turaguhamagaye mu mavuta adasanzwe. Ngwino ukora imirimo n'ibitangaza nanone mu izina rya Yesu. Ngwino ukiza abari barwaye data wo mu ijuru. Ijambo rivuga ngo Yesu arabigaragariza aho bari bifungiranye mu cyumba cyo hejuru. Arababwira ngo ntimutinye. Data turagushimye ko uri Imana ikomeye. Imitima y'abigishwa yari yatangiye gucika intege, ndetse bumvaga yuko bari bahungabanye bikomeye cyane. Bumvaga yuko ubuzima burangiye gitare amahanga. Ongera mwami wigaragaze nanone. Ongera uremo ubutsinzi nanone ku buzima bw'uyu mwene data. Ongera uremo mwami Yesu kunesha mu mibereho ye. Ongera umuvane mu rwego, umushyire mu rundi rwego mu izina rya Yesu Kristo rihambaye. Nta wundi ubishoboye atari Yesu Kristo. Yewe ntari umuryango wa Yuda cya Dawidi. Ngwino ukora imirimo ikomeye. Tenda majapu, tenda miujiza Jehova Rafa. Kora imirimo ikomeye, kora imirimo ihambaye. Shambura ijwi ryawe nshuti yanjye, duhamagara Imana muri kino gitondo. Tubwire umwami Yesu ngo yigaragaze, yitamurure, yigaragaze, yitamurure. Yesu yari yazutse ariko bari bataramubona. Ndasenze ngo uyu mwaka ubone umwami Yesu. Ndasenze ngo muri kino gitondo ubone umwami Yesu. Ndasenze ngo muri aya masaha umwami Yesu agaragare mu buzima bwawe. Ndasenze ngo umwami Yesu yongere agaragare. Ndasenze ngo umwami Yesu yongere yitamurure, yongere yitamurure isi yose mubone, yongere yitamurure abantu bose bamubone. Itamurure gitare cy'amahanga, itamurure Imana yacu. Rabakataya badabanda bakataya risada baka praduze gede gede ya lama sante kete kede gede gede gede. Ngwino garagare mwami muri kino
mugitondo garagara gitare cy'amahanga ukora imirimo n'ibitangaza ni wowe ugira ikiremo kagikomeza ni wowe ugira icyo ukora gitare cy'amahanga ni wowe wuzuye ubuntu ni wowe wuzuye imbaraga turaguhamagara mu mbaraga zidasanzwe turaguhamagara mu mavuta adasanzwe ngwino gitare cy'amahanga wongere uboneke mu izina rya Yesu ongera uboneke data mu ijoro ongera ugaragare mu izina rya Yesu ndagira ngo ubwire Yesu yongere yigaragaze hari umunsi wa mbere yigaragaje hari igitondo yigaragaje ongera umubwire ngo ongera ugaragare ongera uboneke mwami Yesu ola badabana hasade ganda braduzezo liyanse de kanta rabakota yare bedikete ya rabazaya mubwire ngo ongera ugaragare mwami Yesu ongera ugaragare nanone ongera uboneke nanone ongera wigaragaze nanone ongera witamure nanone ongera ugaragare data mu ijoro ijwi ryawe rizamura umubwire ngo garagara nanone ongera uboneke nanone ongera witamure nanone witamure nanone yari igaragaje bwa mbere gukiza indwara yari igaragaje bwa mbere kuvana mu bitaro yari igaragaje bwa mbere kuvana mu byago yari igaragaje bwa mbere kuvana aho igisuzuguriro reka yongera garagare yongera garagare aya bashakata yadabadaba katakata reka pradasanda rabakoza de bandiri amasanda reka tayabata yamanda yabaya yari igaragaje kubakira urugo yari igaragaje gukorera ubukwe budasanzwe yari agaragaje kuvana aho igisuzuguriro reka nanone yigaragaze aguha amahoro mu rushako reka nanone yigaragaze aguha urubyaro yari igaragaje aguha urubyaro reka nanone yigaragaze aguha ubwenge bw'abana mu ishuri yari igaragaje aguha amashuri reka nanone yigaragaze aguha diplome nziza yari igaragaje aguha umuryango reka nanone yigaragaze akora imirimo n'ibitangaza la masekete ya batakada ya nabaya rekada maya zanda bakara bagoze de gede vere ashay de gaya la bedi ya masampra de ansa da vradi ansa da vradi ansa da vradi uza la vradi uza rekara baya da bakara bazanda rabakore wino da tomi shru onjeru garagare mame onjeru garagare kandu kone meri mone vitanga azap ongera ugaragare mwami Yesu ukora imirimo n'ibitangaza ongera ugaragare mwami ukora imirimo n'ibitangaza ongera ugaragare mwami ukora imirimo n'ibitangaza Yesu ongera ugaragare igitare cy'amahanga ongera ugaragare nanone si yose kubone ongera ugaragare mwami Yesu yari igaragaje bwa mbere aguha agufungurira ingendo reka ahantu wicaye cyangwa asantu wagiye witeka igaragaza kora imirimo n'ibitangaza orikete yanamandiyaza yakoza bani yande bradoza namando aliyabase yale maseli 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 la bakata kabakata ya mandiki ya mandi ya mandi ya zabada bana mazanda la bradoze sola vrediyanse yari igaragaje abarwayi barakira ongera wigaragaze papa ongera wigaragaze gitare cy'amahanga ongera witamure wera wa Israeli ongera witamure mwami si yose kubone ongera witamure mwama bari barushye bakubone nanone ongera witamure mwama ugaragare mu mbaraga zo muriro oriya basaya ramasekiti ya mazandi ya lavari gadaya riga gada gada ya saya leya mandi ya vradoza salavaya la za salavrazo de gronze de vaya yari igaragaje cyagiye wari urwaye cyane uri mu bitaro udafite icyizere cyo gukira Yesu yaragaragaye yaraboneka yagaragaje ko ari utanga ubuzima yagaragaje ko ari utanga ubutsinzi reka yongera agaragare nanone muri kino gitondo reka yongera aboneke nanone muri kino gitondo ongera ugaragare igitare cy'amahanga ongera ugaragare Imana yacu muri kino gitondo Yesu Kristo igaragaje
igaragaze mwami isi yose kubone, igaragaze mwami ababisha bacu bakubone, igaragaze igaragaze mwami Yesu uri ya prazese teke degedebo. Dawidi yarasenze aravanga abanyamahanga baravanga Imana yanyiri hehe. Data ngwino garagara abanyamahanga bakubone, data ngwino garagara bari barushye mwami bakubone, ngwino garagare mwami Yesu. Igaragaze mwami Yesu bakubone, igaragaze mwami Yesu bakubone, igaragaze mwami bakubone, igaragaze bakubone mwami Yesu. Fata umwanya dusenge, tugiye kubwira umwami Yesu yongera agaragare, umwami Yesu yongera aboneke, umwami Yesu yongera yitamurure, umwami Yesu yongera agira icyo arema, umwami Yesu agira icyo akora. Iya kata ya badabana baya, fata umwanya dusengane muri kino gitondo, mubwire ngo garagara mu buzima bwanje, garagara mu mibereho yanje, garagara mu mivugire yanje, nyitamurira mwami Yesu. Komeza umuhamagare mu mbaraga, muhamagare mu mbaraga, muhamagare mu mbaraga. Shekeri ya ramazanda bakata ya raba reya baza bakata ya raba zezo. Wikwemera ko Satana kuriganya iby'agaciro, ongera uhamagara Imana yongera ikora imirimo n'ibitangaza. Wikwemera ko Satana gutwara umugisha wawe, ongera uhamagara Imana ikora imirimo n'ibitangaza, ongera uhamagara Imana ikora imirimo n'ibitangaza. Dufatanye muri kino gitondo, ushobora kuba ari bw'igikanguka none ahangaha, ndagira ngo byukire muri risengesho dusengana. Turiho turabwira Yesu ngo ongera ugaragara na none, ongera uboneke na none. Ayayayayayayaya zaya deke de braza sadavaya ne canto la bradoza na maiga di anso. Ijambo ravango Yesu yereka abigishwa be na none, yereka abigishwa be na none na Tom ahari. Muhamagare, muhamagare, muhamagare muri kino gito, muhamagare muri aya masaha. Bibiliya iravuga ngo nuko Yesu amaze kwigaragariza abigishwa be ngo arangije arongera aragenda, abasiga mu cyumba cyo hejuru bifungiranye, bafunze imiryango yose, bafunze amadirishya yose, arabasiga ngo arangije ngo aragenda. Bibiliya iravuga ngo nuko umwami Yesu aragenda, umwami Yesu agira gute aragenda. Oh le posse le passo le prosse le prasso le prazia le gadia la vadianza la vadango la coso badeba la bini massa la bini massa la bini massa aiwini mango ya costa da bini mando la voce di gai bini masdaya aiwini bando la fradiose di cuta la venisaini complea di zanegaya aiwini bando la presosto di venianso da comple di ganea zonavaya. Yesu mungiera amaze gusubira yo ngo abigishwa be ngo basigara mwami Yesu baraho ngaho, haza mugenzi wabo bita Tom. Tom baramubwira ngo umwami wacu ni muzima, baramubwira ngo umwami wacu yazutse. Biravuga ngo nuko Tom arabahakanya cyane, n'uyu mwanya hari umwuka uhakanya ko uhakana Imana yawe, uwo mwuka upfobya Imana yawe. Turawukubita hasi muri kino gitondo, fata mpiri buri kintu cyose gishaka gusibanganya gukora kw'Imana mu buzima bwawe, gishaka gusibanganya umuzuko wa Yesu mu buzima bwawe. Gifata mpiri gikubita umuriro, kubita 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 kubita. Yamende yamanda yamende yamanda yasanda rabando yabeke yada yamasende ve mandobaya fobeni yase ayewingi dimaya fomai di anzolango lobani yase atake bingini mondi anzadabango ya pradioza yadu devai konsai di bini
foia ne mandoa ayadianse tekidi venianso dataya la bi la mingi disaya la bianso ta la mingi disalo la bando la bando la brando la brando la brando la brando la brando yaketea yamanda zakataya ridi bidi asanda banda baya zekia viravango nukotoma rabahakanya arababwira ngo Yesu ntago yazutse arababwira ngo Yesu ntago ari muzima hari ibiriho biguhakanya hari ibiriho bigucisha bugufi mu mana hari ibiriho bigukamura muri iyi minsi ya none ushaka ufite amagambo gukamura amagambo gukamuramo imbaraga amagambo guca intege mu gusenga kwawe amagambo guca intege aguca intege mu gusenga kwawe ushaka ufite ideni ririmo rigukamura ideni ryatumye wumva ucitse intege ushaka kuba ufite icyaha kiriho kigukamura kikagukamura ukumva ubumana buri kure yawe cyane ashobora kuba ari indwara urwaye igihe kirekire shuti yanjye ndagira ngo dusengane muri kino gitondo kugira ngo umwami Yesu yongere yigaragaze nanone umwami Yesu yongere yitamure nanone yigaragaze muri kino gicuko yigaragaze muri kino gitondo yigaragaze buri kintu cyose kimubone yigaragaze buri muntu wese amurebe Lamaya Lamaya Lamanda Rekaya Bada Bada Bara Banda Rabakata Yarebo Ria Sanda Yaria Sanda Riara Sanda Raba Garagara Mami Yeso Itamure Mami Yeso Stianje Komezo Hamagara Mami Yeso Mrichino Gitondo Guhamagara Mami Yeso Naji Hombo Chirimo guhamagara umwami Yesu nta gutsindwa kurimo guhamagara umwami Yesu nta kuneshwa kubamo komeza uhamagara umwami Yesu ingingo umwami Yesu mu buzima bwa ingingo umwami Yesu mu mibereho ya umwami Yesu aya de fopa ya aide zede aya labando la bradozene baya ketaya lando zabaya de ketia tomwa komeza kubahakanya umunsi wa mbere arabahakanya uwa kabiri arabahakanya hari ibintu Imana itari bwemere hari ibintu Imana itemeye muri kino gitondo Imana ntago yemeye iyo myuka iguhakanya iyo myuka igucisha bugufi iyo myuka igukamura Imana irayihagurukiye Imana irihagurukiye ibiravanga Uwiteka azahaguruka abanzi be batatane lamanda rabakata ya mandeke ya labraza ya leveniance de tando lavradoze ne compledianse de taia aiwini taigonsa aigwini mando la praizo aideanso talamengi de zangolo braya aide ya wene sipa ya kutana venigonsa aidrianso de genimon manedianse da venigomble Dienso, ladronse, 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 hamagari mana stianje, hamagari mani la pianze, imana yanzo mwoku meze uhagaze muri tom, omwoku pfobya, omwoku hakana, omwoku cisha bugufi, omwoku gusuzuguza, omwoku temera imana ya, omwoku temera umuzuko w'umwami wa, omwoku iteka arawuhagurukira muri kino e ci gitondo Imana irahagurutse e ci gitondo Imana irigaragaje e ci gitondo Imana iragaragaye e ci gitondo Imana irabonetse la masala mandiri kiti ya rabazaya landa rabakata ya bakata ya badaraba ramaya kata ya ramanda ya kata ya rabaya ramandiri kiti ya ramanda rabakata ya rikabata ya badaraba da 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 kata kata uyazaya mahasu wene mando la mose di gaigo lando zabaya ramose kete ya raba
zanda ya bakataya la mandi ansalabando levraizo la da bakata kabakata kabakata la raya da manda rabaka bakataya raya bayandiri arama sanda raba la bakara bazaya la mandiri raya rama sanda raba kobiri arama sanda raba lia prazi kiteri ala mande lia vasa la praia yesu ngwara mureka gonyumba yumose imisu munani hafirindwi ngo yesu aragaruka agarukira abigishwa be reka nkubwire inshuti yanjye umvaga imana isa niri kure yawe umvaga imana isa niri kure yawe umvaga unamutse umvaga ukamutse yesu aragarutse mu buzima bwawe yesu arongeye aragaragaye mu mibereho yawe yesu arongeye arabonetse muri famiye yawe yesu arongeye arabonetse mu kibazo cyawe aidiya sabaya badabadabaya ni wowe ndimo mbwira nta wundi ndimo mbwira niwe mbwira ngo yesu yongeye kugaragara niwe mbwiye ngo yesu yongeye kuboneka harongeye aragaragaye umwami w'abami harongeye arabonetse umwami w'abami kino gitondo arimo araboneka kino gitondo arimo aragaragara horidibidefaya zalamede brazo de gani maso wani handi bayi gosite yani mosa halo drayivo mingi diyanso da berifayi glola ridi gadabarabazakatayarabazaka kataya rebaza kataya baza kataya akira umwami Yesu yongeye kugaragara mu buzima bwawe tangira witegure ku mwami Yesu agiye kuboneka tangira witegure ku mwami Yesu agiye kwitamurura tangira witegure ku mwami Yesu agaragaye nanone laba ya baba bazaketeya ndagira ngo pfukame imbere y'igitanda cyawe cyangwa se nimbere muri saro pfukame ongera upfukame imbere y'umwami Yesu umubwire ngo ndagushimye ko umwami Yesu wongeye kwigaragaza biravango nuko Yesu arongera agaragara Yesu arimo aragaragara Yesu arimo aragaragara Yesu aragaragaye Yesu agiye kwitamura mu mbaraga zidasanzwe Yesu agiye kwitamura mu mavuta adasanzwe turagushimye umwami Yesu ukoresha kugaragara atansiyo hari kugaragara kw'Imana kudasanzwe ayayayayayaya leke deke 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 rabaya rabaya daba reka radamaya nama reya bazanda rabakata reya bakabra zayamaya leda baya zande bekete ya labraya Ria la brazo, la brazo, la brazo, la brica, la brazo, la brica di Osaio. Venianso da gemene bando la brazo. Lai donse la brianso, la brianso, la brianso, la brianso. Ai dianso la dei vei che dianso baiando. Rabakata kapakata kataya. Ntabwo Yesu kwigaragaza ko ari ukwifotoza ntabwo kwigaragaza ko ari ukubwira abantu ko ahari no gukora imirimo ndetse n'ibitangaza no gukora imirimo n'ibitangaza umva bene data umunsi yagaragaraga ngo bari bifungiranye Toma arimo abahakanya ababwira ngo Yesu ntabwo yazutse bari bafunze imiryango bari bafunze amadirishya Yesu ngo aca mu rukuta abasanganira nshuti yanjye Yesu afite inzira ahantu hose Yesu niwe ufite inzira ahantu hose no mu rukuta Yesu ahabona inzira no mu nyanja Yesu ahabona inzira no mu misozi Yesu ahabona inzira no mu bitare Yesu ahabona inzira Yesu afite inzira zirenga ibihumbi Yesu ni umwami w'abami Yesu arahambaye Yesu arakomeye cyane afite inzira ahantu hose afite inzira ahantu hose nubwo ubona we wabuze inzira Yesu aracyafite inzira nubwo wabuze ibyiringiro Yesu afite ibyiringiro mu kiganza cye haya nabaya baya dekai Rika prazo sotale mandala mandele bandala baso fatumanya dusenge wirangara Yesu afite inzira Yesu afite inzira Hey Yesu afite inzira zacamo iyo ndwara igakira iyo ndwara umuganga yakubwiye ngo ntabwo ikira Yesu afite inzira ari bucemi iyo ndwara igakira Yesu afite
inzira Yesu afite inzira Yesu afite inzira Yesu afite inzira Yesu afite inzira Yesu afite inzira Ah la posse la brea la mesa langozo bandia la ndota ya benise ai wengi da idonve na yazaya kopene valandro le sote le maze le ketea le sekete de ma le zandola ma le sete kede ma la menebo la prosande baia l'andianse de taia winianse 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 aia la braia sotte le vaia divondum varum unimani gendere emricino gitondo harum mamimani gendere emricino gitondo harum gavimani gendere emricino gitondo non vi sarum unimani gendere ye non vi sarum unimani soye non vi simbaraga imani gusora non vi samavuta imu Kawira Gusora, non vi simbaraga imani cosa ho. Ay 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 Zado pezalome zande che bradoza yale divinianse la tutte vedi alla masso da praighe duze devosa harumono turi kumwe masengesho uri muranyu mvutwaye camion utwaye imodoka nini cyane ikimodoka kinini cyane uri mu gihugu kitaru Rwanda wambaye ekuteri zove de benesse da gola Belonse, belonse de vai. O fito mubye yurwaye cyane kandi urembye cyane. Ubiteka kuntumye ho muri kino gitondo. Arantumye ngo agiye gukiza umubyeyi wawe. Arantumye ngo agiye kugaragara muri famiye yawe. Agiye gukora imirimo n'ibitangaza mu izina rya Yesu rihambaye. Indwara iraza gukira mu izina rya Yesu. Ndasengeye umuvandimwe mwami Yesu. Urwaye igihe kitari gito ndasenze ngo umukize ubumuga bwose no kurwara kose ndasengeye umwami Yesu buri ndwara yose yari afite mu buzima bwe ndasengeye kanseri ndayitwitse mu izina rya Yesu aidi ambe de fopra ele donze le gona de baya reba shaya de vaya Sutiyanje Yesu afite inzira Yesu afite inzira nubwo abaganga batayibona Yesu afite inzira nubwo isi itayibona Yesu afite inzira ikona njia Bwana Yesu anafanya njia pasipo kuona njia anafanya njia pasipo kuona njia anafanya njia pasipo kuona njia Anafanya njia pasipokuwa na njia. Anafanya njia pasipokuwa na njia. Afite inzira hatari inzira. Afite inzira mu mazi menshi. Afite inzira mu nyanja. Afite inzira mu miraba. Afite inzira, afite inzira, afite inzira, afite inzira. Oh, leyanse le dege. Leyabashande vayaso. Lia duce de braiso, le braiso, le braiso, le braiso, le braiso, le braiso. Yesu gitare cyanje, Yesu gitare cy'amahanga. Turagushimye, biravanga nuko Yesu aca mu rukuta, abasanganiraho bari bari. Hari inzira ibonetse muri kino gitondo tera haleluya inzira yawe irabonetse inzira yawe irabonetse usenze imyaka n'imyaka wari waravuze direction ya nkubwire ngo inzira irabonetse muri kino gitondo nje gutangaza ngo inzira irabonetse haya pifo paya piko toza ledra ya zona mai obasigiye waravuze icyerekezo ya nkubwire ngo kino gitondo imana kubone inzira kino gitondo inzira yawe irabonetse kino gitondo ubutabazi burabonetse kino gitondo ihumure riraje haya defo paye zona pedeketekete hari amavuta harema inzira ndimo ndayo umva ndimo ndayumva twikira ubuzima bwawe ndayumva twikira imibereho yawe ndayumva yambara amaso yawe ndayumva yambara imibereho yawe amavuta arema inzira hanafanya njia pasipo kuona njia hanafanya njia pasipo kuona njia
duhamagaye inzira duhamagaye inzira duhamagaye inzira duhamagaye inzira inzira irabonetse inzira irabonetse inzira irabonetse hey inzira irabonetse waca mu rukuta basanganira imana iboniye imana yuzanye inzira inzira y'uburyo uzubaka inzu inzu warayigerageje biranga wagerageje kubaka inzu biranga imana izanye inzira hari inzira bigiye gucamo rimo nabona inzu igiye kubaho komeza usenge mu mbaraga nabona inzu igiye kubaho anafanya njia pasipo kuona njia harimo inzira hatari inzira hatari inzira harimo inzira hatari ibyiringiro harimo ibyiringiro uwo ni Yesu Kristo intare y'umuryango wa Yuda igiti cya Dawidi ni we waremye inzira mu rukuta asanganira abigishwa be kino gitondo mbonye Imana irema inzira kino gitondo mbonye Imana ishyiraho inzira kino gitondo mbonye Imana irema inzira rabakata yaraba reyaraba yanaba rayanakadagada hari inzira irimo iboneka hari inzira ibonetse we hari inzira ibonetse hari ibintu maranye imyaka n'imyaka mu masezerano waravuze inzira bizacamo Imana yamaze kurema inzira Imana ishyizeho inzira Imana irema ibyiringiro bisha rabakadagada regadabahasa riyakatagata ni wowe ndimo mpanurira turi kumwe kuri zom turi kumwe kuri zom ni wowe ndimo mpanurira Imana yamaze kurema inzira inzira bizacamo ntago ari yawe niyo witeka wabuze inzira wabuze ubutabazi ubutabazi ndimo ndabwumva ndimo ndabona ubutabazi hari ubutabazi muri kino gito seketeya shima Imana kuremye inzira witurira ituro ry'ishimwe wibwire ngo ndagushimye kurebye inzira ndagushimye kurebye inzira kino gitondo Uwiteka Nyiringabo aremye inzira kino gitondo Uwiteka Nyiringabo ye la baba kataka bakataka dabada arikata yarikata yarede monza lende monza lende monza la proceso la preso la preso la preso la igonda banienso la braido zando venela gon la pre de anso landa baya kete ala mazada raba reka raba ya base kete hari inzira ndimo mbona hari inzira ndimo numva ndimo ndabona inzira atari hari inzira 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 ndabona Yesu ashyiraho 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 inzira biravango nuko Yesu arabasanganira aho bari bari rero amaze kurema inzira arabasanganira iki gitondo wakira umwami Yesu mu buzima bwawe Yesu aragusanganiye niba utarakizwa wongera umwakire nimba wari waguye wongera umwakire nimba wari wasubiye inyuma wongera umwakire wongera umwakire mu buzima bwawe wongera umwakire mu mibereho yawe ongera umwakira imivugire yawe ongera wakira imbaraga ze ongera wakira amavuta ye ongera wakira ubuntu bw'Imana ongera wakire kugendererwa n'Uwiteka mu izina rya Yesu Kristo rihambaye biravango nuko ngo arabasanganira Tom ngo aravuga ngo uyu nguyu ni umuzimu ntabwo ari Yesu aravango ni umuzimu ntabwo ari Yesu biravango no ku mwami Yesu ngo arambura ikiganza ngo aravango Tom haleluya amubwira yuko ari we amwe ngo umuzimu ntabwo agira inkovu ngo amwereke inkovu zimisumari reka Yesu yigaragaze mu byaguhinyuzaga reka Yesu aboneke mu byagucaga intege reka umwami Yesu agaragare mu byagucishaga bugufi umaze imyaka rwose ucishijwe bugufi umaze rwose igihe kinini ucishijwe bugufi umwami Yesu yongera aboneke umwami Yesu yongera yigaragaze mu izina rya Yesu Kristo rihambaye kino gitondo
harukugaragara kuwiteka kino gitondo harukuboneka kuwiteka agaragare mu buzima bwawe uyu munsi agaragare mu buzima bwawe uyu munsi agaragare mu kazi kawe ndimo ndabona ujya mu kazi witegura ndagusengiye ngo umwami Yesu agaragare mu kazi kawe ndimo ndabona urwariye mu bitaro ndasenze ngo umwami Yesu agaragare kuri uyu muntu urwariye mu bitaro ndasenze ngo umwami Yesu yigaragariza abana bataye ababyeyi yigaragariza umubyeyi urizwa n'abana be mu izina rya Yesu Kristo rihambaye komeza usenge muri kino gitondo komeza duhamagara Imana muri kino gitondo komeza winginga Imana muri kino gitondo la marche de Venise longue de vaillance la hydronce vedia la mandosa vedia sotraia la masse la masse zobi wainia sete contre de vaia la donza le manda la donza le manda la donza ale manda Yakua aidian sete perevando la so de grai aidron se banikonta la vanise dea aiwini bando la praiso de taine gona la duze de baisha e de comple di daiso viravango no queso guavere che nuovo mociganza yere katome nuovo mociganza hallelujah Tomu nguwara pukama Yesu ndagushimye Biravanga ibyaremwe byose Amavi yose azapfukamira umwami Yesu Indimi zose zaturekwa ari umwami Ndasenze ngo Imana yawe yigaragaze Ndasenze ngo Imana yawe igaragare nanone Ndasenze ngo Imana yawe igaragare mu buzima bwawe Ndasenze ngo Imana yawe igaragare bayipfukamire Bapfukamire Imana yawe Bapfukamire Imana yawe Bari bazi kuzahora usuzuguritse Reka Imana igaragare kubahisha bayipfukamire kamire bari bazi kwiyondwara idakira reka Imana igaragare bayipfukamire hari abantu bagomba gupfukama abagomba gupfukamira Imana nibande niba abandi bazi ko bitagikunze bazi ko bitagishoboka babandi bakuroze reka bapfukamira Imana yawe babandi bakutongereye amagambo mabi bamwe bateze ibintu imbere y'inzu yawe reka bapfukamira Uwiteka babandi bahumanyije umubiri wawe reka bapfukamira Uwiteka indimi zose zaturekwe Yesu ari umwami yarazutse mu bapfuye n'umwami utajya burukwa agira n'umwami ukomeye cyane biravango nuko Toma arapfukama aravuga ngo umwami wanjye kandi Imana yanjye igihe kirageze ngo abantu bagarukire Imana yacu abantu bubaha Imana yacu abagutsunaguzaga abagucishaga bugufi hari amavuta kuja muri kino gitondo aya mavuta ntago bari buya sporte aya mavuta ntago bari buyihanganire izi mbaraga ntago bari buzihanganire baraza gupfukama mu izina rya Yesu reka ntangire nguhanurira muri kino gitondo abagusuzuguye bazakuramutsa n'amaboko abiri abagutaye baragarutse baje birukanka kandi batinya Imana la parte de revenance de qui pladoza de vaizodaya la meng de zome la beng de zome la brig de zaya la dosa la meng de van sona praido zango la praia la yankubwire jambo rikomeye cyane ngo Toma arapfukama ravanga umwami wanjye kandi Imana yanjye igihe kirageze ngo abantu hari ibintu Imana igiye gukora mu buzima bwawe ndagira ngo wumve buno buhanuzi nubwo muri kino gitondo hari igitangaza Imana igiye guturitsa mu buzima bwawe hari ikintu kigiye kuba mu buzima bwawe kandi iki gitangaza nikiba mu buzima bwawe abantu bazapfukama bavuge ngo umwami wanjye ndimo ndabyumva ndimo ndabyumva talaso patike velosa la brazo dea Allons de praiso, de canto vadaiso, de grande venaiso, la dome, la preaso, de sola frae, de conta la vossa, la ba, la dosse, la praiso, la praiso, la praiso, la praiso, ai dofe la mese, la cosa levaia, la manso, hallelujah, hari equipe haguruti.
kugucisha bugufi hari abakoze itsinda rikurwanya hari abakoze itsinda rigucisha bugufi mbonye itsinda ryabo rikubitwa hasi mbonye itsinda ryabo ryubaha Imana mbonye itsinda ryabo rica bugufi imbere y'Uwiteka oh la lesse le mando la fossa la bandiance l'androfe la site negenema ai wini stide vayanso la tutte le venema Uwiteka ravuze ngo ahari bazahaguruka ariko suza wahagurukije bazaguterera mu nzira imwe ariko bazatatanira mu nzira zirindwi hagiye kuba gucanganyikirwa mu banzi bawe hagiye kuba kuvangirwa mu banzi bawe bagiye kuvangirwa ndabikubwiye ntago biri burenga iminsi 11 bataracanganyikirwa birebesha amaso yawe baracanganyikirwa birebesha amaso yawe atarayundi urabirebesha amaso yawe urabona bacanganyikiwe urabona bahuze direction ntago inkingi zabo zigikomeye inkingi zabo ziranyeganyize ibyo bubakiyeho biranyeganyize ntago imizi yabo igifite imbaraga zo gusora Uwiteka yabambuye imbaraga bakugizeho imbaraga imyaka ibaye myinshi ariko kino gitondo nta mbaraga bakigufiteho bakugizeho imbaraga rwose barishimisha bumva ngo bagushoboye ariko igihe cyabo cyarangiye igihe cyabo cyarangiye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti biravango nubwo Samusoni bari bamwogoshe wari ku musatsi wongera kumera ndasenze ndasenganye nawe muri kino gicuku muri kino gitondo w'Imana igarura amahirwe yawe Imana igarura imigisha yawe yari yaratwawe ayayayayayayayaya La bakata ya dabaya ba rede gazavaya kataya rede zana maya zede kotaya la masanta ya rama sekete ya bandara bakata reya bazanda rama koza bandele vazo Leya bakara badana badaba Reya masandara masekiri amandara baya Lada kabakata ya daba Harurugamba ruhagurutse mu banzi bawe Imani hagurutse kurwanya bakurwanya Imani hagurutse gutsinda bagutsindaga Imani hagurutse kunesha bakuneshaga Ayayayayayayaya Lada baya bakata ya degede bozaizo L'androse la preso, l'androse la preso, l'androse la braso, la braso, l'adresse la braso, l'androse la braso, l'androse, la tekete, la mazandaya, la macoria basonde le vanzo la dronza, ya crea zonde menefo la dronze de vonza, mezinaria Yesu Cristo, guahari bazahaguruka. Ariko sinyuza wabahagurukije ahari bazahaguruka ariko sinyuza wabahagurukije bazaguterera mu nzira imwe batatanire mu nzira zirindwi mbonye abanzi bawe bakwira imishwaro ndimo ndayibona mu iyerekwa umwe aca iburyo undi aca ibumoso batinya Imana yawe bubasha Imana yawe Imana barayubaha Imana barayicira bugufi Imana baraza kuyubaha Imana barayicira bugufi bari bazi ukoreho bafite power bari bazi ko bafite imbaraga ariko biramenyekanye ko ari bo badafite imbaraga bari bazi ko ari bo barozi bakomeye ariko bigiye kumenyekana ko hari imbaraga ziri hejuru yabo bari bazi ko ari abapfumu bakomeye ariko biramenyekanye ko hari imbaraga ziri hejuru yabo bari bazi ko ari bo bantu bakomeye ari bo bantu bakomeye hirya no hino ariko batatani imbere yawe batsindiwe imbere yawe kino gitondo komeza usenge mu izina rya Yesu la masque de vede mazolaton la vaya la sede comple de osa de vaya la mingi de zando la praiso de contraia sodea la bene fonwaya anegonse de bazo la ando bene shaya de anse de compleanso la idiansa la vene comple di gai de vaya La ma santa rebe kitea Uri rukango jahe turizimbere imana dusenge
turize imbere y'Imana dusenge ushobora gusenga urimo witegura kujya mu kazi ntacyo bitwaye ushobora kubyuka tugasenga wisinzira nta musirikare usinzira ku rugamba dore hari umwanzi uguhagurukiye muri iyi minsi aratsindwa n'imbaraga z'amasengesho aratsindwa n'umwuka w'amasengesho arakubitwa hasi n'umwuka w'amasengesho gitare cyacu turagushimye uyu mwanzi yambuwe imbaraga muri kino gitondo uyu mwanzi akubiswe hasi muri kino gitondo uyu mwanzi ararimbaguwe muri kino gitondo labashakataya lavraya turagushimye mwami w'abami dusengiye ibihugu mwami n'amahanga dusengiye ibihugu mwami bitafite umutekano kugira ngo bihe umutekano mu izina rya Yesu dusengiye mwami ibihugu birimo inzara kugira ngo bikize inzara mu izina rya Yesu Kristo dusengiye mwami ibihugu birimo guhungabanywa kugira ngo mwana yanjye ukore imirimo n'ibitangaza ku isi yose tanga amahoro mu bantu bawe dusengiye itorero rya Kristo Yesu kurindwa turasengiye itorero ry'umwami wacu Yesu kugira ngo ririndwe kandi rihishwe itorero turaririnda turahishitorero mu maraso Yesu turahishitorero mu mbaraga z'Uwiteka reka itorero rya Kristo ririndwe ku isi yose hari aho mwami itorero ritotezwa hari aho mwami itorero ribuze mwami ibyiringiro ongera ubasuke mu byutse budasanzwe kora imirimo n'ibitangaza kora imirimo ihambaye igitare cy'amahanga oh haleluya ndagira ngo dusengere icyifuzo cyawe nshuti yanjye sinzi icyifuzo wazanye ku gicaniro muri kino gitondo ariko ndashaka gusengera icyifuzo cyawe ikintu wumvaga yuko kimeze nk'umusozi icyo wumvaga kimeze nk'intambara nicyo ngira ngo usengere muri kino gitondo dusengane nawe kandi dufatanye gusenga tugisengere tusengeye icyifuzo cyawe cya kindi ureba ukabona ntikigishobotse cya kindi wareba ukabona nta musada uhari dede mesofa yede ansotabaya uri imana shuti yanjye zamura ikiganza ahantu uherereye hose zamura ikiganza nkubwire de peso musada tena kimbilio ni Yesu niwe mana niwe mutabazi niwe byiringiro byacu niwe duhungiraho zamura ikiganza ngira icyo nkubwira zamura ikiganza ndabona abantu baza mu ikiganza kuri zomu Imana ibaho umugisha shishi Imana iguha umugisha kazuzu Imana iguha umugisha ndakubona uzamuye ikiganza Sandrine ndakubona uzamuye ikiganza Alice ndakubona uzamuye ikiganza Imana yamuhore ibaho umugisha Laduce Imana iguha umugisha ndakubona uzamuye ikiganza Nemuze tuzamuye ikiganza Anne Imana iguha umugisha ndababona ko mwageze ku gicaniro kuri YouTube live namwe ndababona muzamura ikiganza nimuzamure tuzamure ibiganza imbere y'Imana naryo ni isengesho mu buryo bw'umwuka ni ukuvuga ngo ntago dushoboye ni ukuvuga ngo twatsinzwe dukeneye Imana idukoreye ibitangaza amasengesho Clementine tuzamuye ikiganza Imana iguha umugisha kuri YouTube live Betty dusabe Imana iguha umugisha ndimo ndabona ikiganza cyawe mu kirere ndabona ikiganza cyawe mu kirere umva nguhanurire rero muri kino gitondo ayayayayaya zadupe nike davanda zadote benese de talavo maso ndagira nkubwire kino kintu haleluya ale tute venisi eta witeka aravuze ngo ndi kumwe namwe betufe ezalonge de bando shineanse de traya uwiteka aravuze ngo ngiye kugaragara kandi ngaragaye mu mbaraga zitigeze zibaho petike ezalonde fanastia uwiteka aravuze ngo dore ngo nohereje imbaraga ngo z'ubuhamya buremereye hari ubuhamya buremereye uwiteka ashyize ku buzima bwawe veni
Nizina rya Yesu rihambaye ubuhamya buremereye uwiteka bushyize mu buzima bwawe ubuhamya buremereye ndabikubwiye itari cyandike nimba muraje ndacyangwa ari hehe ni wowe Imana ibwiye turi kuri kino gicaniro andika buno buhamya hey haleluya bwandika ahantu uvuge ngo uwiteka arabonetse kandi akoze ibintu bikomeye reka nkubwire ikintu mbonye nagiye kubona mbona allo setaya hari umuhanda warufunganye cyane nkabona inzira wagendaga yasaga nifunganye kandi nkabona nta direction yari hari nkomeza kubwirwa ndabwirwa ngo ni impanure mvuge ngo Imana ishyize inzira Imana ni buhamya muri iyi nzira yarifunganye Uwiteka arambwiye ngo dore inzira yabonetse ngo kandi ubuhamya bwabonetse nanone allo sette pidi vandosa la crea nimo ndabona hari funguzo mbonye abantu bakiri funguzo hari funguzo ndimo mbona nimo ndabona ifunguzo n'izina rya Yesu Kristo rihambaye senje umuntu bita veni mu izina rya Yesu allo tala mingis de yanse Uwiteka agiye gukora igitangaza mu muryango wawe avanyemo indwara z'ibyorezo zari zifitwe n'abantu benshi kanda kuzuza umwuka wera veni de lanso tapiki de zalameni taya Imana irambwiye ngo ufite imyaka 18 yakurinze uburozi bukomeye bwari buri mu nda yawe allo setalengi desire Imana irambwiye ngo ufite umugambi ukomeye ukandi giye kugaragara mu mbaraga z'umuriro hari umuriro urimo wakira kandi ugiye kugaragara mu buzima bwawe wakiriye umuriro gukora ibikomeye mu mibereho yawe wakiriye umuriro gukora ibikomeye mu buzima bwawe nasengiye kazuzu allo sete prayer ndimo senga Imana yambwiye ngo ari kigiye gukora ku buzima bwawe abari kuri zo mu mushaka gushyiraho amazina iyo hari iyo ariho ngo ni iPhone cyangwa Samsung ntago ari izina ryawe ni byiza gushyiraho izina ryawe abadafiteho izina ndasengaye nawe kazuzu muri kino gitondo allo sete lefaso Imana yambwiye ngo nuhagarika umutima ku bijyanye n'umwana ukubiteke amaze kwitamurura allo sete venance detai Imana gushyira amavuta kugarukirwa hari abagutaye igihe kirekire ariko mbonye bagaruka baciye bugufi ndo mpanura muri kino gitondo numvise imbaraga z'Imana zikwinjiramo numvise amavuta y'Uwiteka yinjira mu buzima bwawe akiri imbaraga zimeze nk'umuriro kino cyumweru kiza kubera icyumweru cyiza dutangiye kuko Imana izakugenderera mu mbaraga receive the name of Jesus ndasengeye Alice namusengeye Imana ishimwe Alice la banso la dronse a Londres vedianso la conta la benefo ai vini bona sande valando de cutere venesciai de glore la idianso otta la mengi di anse da vogne umusazi asoka mugipangu wawe haru muzimu umani soye muryango wawe hari deliverance irimo iba muri kino gitondo hari ukugendererwa n'imbaraga z'Imana hari amavuta y'Uwiteka akora imirimo ikomeye hari imbaraga y'Imana ikora imirimo ikomeye hari imbaraga y'Imana igaragara mu buryo budasanzwe hari imbaraga y'Imana yitamura mu buryo bw'imbaraga zota la mengistaya Imana guhaye abakiriya benshi mu mugisha baziye rimwe kandi baguze ibintu byinshi mu by'ucuruza Imana igiye kuguha umugisha mu kiganza muri kino gitondo mu izina rya Yesu Kristo ndasengeye la duce ntugire ubwoba Uwiteka yamaze kuvanaho igisuzuguriro aidianso tabingi devoma la donsa la breanso da tutte devenima imbaraga z'Imana zirakuzaho muri kino gitondo ziragutwikira Imana ikurinze igisebo la duce sengeye Fabrice kugira ngo umwuka w'Imana muzeho ubaziye usaba imbaraga z'umwuka zigiye gukorera mu buzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo rihambaye ndasengeye Ane kugira ngo Uwiteka amugenderere Imana ukije uburwayi bw'umutwe ndasengeye haleluya shishi kugira ngo Uwiteka
akora ibikomeye mu kazi kawe mu izina rya Yesu Kristo ndasengeye Vestine witeka ngo amwigaragarize Imana iragaragara mu buzima bwe muri kuno kwezi ndasengeye Sandrine ngo witeka yongera muzuza umwuka wera imbaraga nshya zije ku buzima bwawe Esther witeka mugenderere Imana ivanye ibigucankayikisha Hallelujah ndasenge esperance kugira ngo witeka amuho umugisha witeka aho ushira umugisha ku buzima bwawe ndasenge abantu bose mwami turi kumwe kuri YouTube hano mwami kugira ngo witeka abagenderere mu mbaraga zidasanzwe Hallelujah ndasenze senge Mwami Yesu bene data bose tubanye kuri kino gicaniro reka uyu munsi wabere umunsi udasanzwe uyu munsi wabere umunsi w'ibyiringiro bahure n'Imana bahure n'imbaraga zawe bahure n'umwuka wera bahure n'imbaraga imbaraga za Yesu mu bapfuye ndasenge Alice ifura iwabo kugira ngo uwiteka amukorere ikintu kidasanzwe abantu babone ko uwiteka ari imana yawe babone ko uwiteka ari imana yawe babone ko uwiteka ari imana yawe mu izina rya Yesu Kristo reka dusenge isengesho ry'ubumwe twese subiramo ngo mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu mwami Yesu nguhaye imitwaro yose narifite ndayikwikoreje ndayihinduye ubusa mu izina rya Yesu ndasenze kugira ngo nuzure umwuka wawe wera reka imitwaro yose nazanye ku gicaniro muri kino gito ndayigusigiye mwami ndayiguha mpindutse umunyembaraga mpindutse umutsinzi no kurushaho mu izina rya Yesu Kristo rihambaye data urakoze ko iyi mitwaro ya mwene data uyivanyeho urakoze ko ibyago yari afite ubivanyeho amaraso ya Yesu Kristo fata ahantu wari urwaye cyangwa se aho ukunda kubabara umaze igihe kinini cyane ubabara cyangwa se ubabajwe shyiraho ikiganza mu izina rya Yesu turategetse ngo indwara z'uburyo bwose ziveho zikurweho n'amaraso ya Yesu uwiteka avanyeho indwara zose mu buzima bwawe avanyeho ibigucinege byose mu buzima bwawe turasengeye rero ibyifuzo bene data bafite abafite ibyifuzo byo gushaka akazi k'umugisha abakeneye abakiriya bacuruza abakeneye promotion mu kazi abakeneye ko Imana ibaha urubyaro abakeneye abagore abakeneye abagabo umugisha abakeneye mwami ubucuruzi bwagutse buri muntu wese dusabye umugisha mu biganza bye dusabye umugisha azamuka dusabye umugisha atambika tumusabye umugisha muri byose turimbuye buri kintu cyose cyamurimburaga tunanje buri kintu cyose cyamunanizaga duhamagaye amaraso Yesu kumutwikira imbaraga z'Imana ziragutwikira uyu munsi wa none amaraso Yesu aragota ubuzima bwawe ndagusengeye nk'Uwiteka akwigaragarize mu izina rya Yesu Kristo Haleluya dusengeye Marie Antoinette mu izina rya Yesu alome etavenise de gona praya sute de vaya hari telefone ugiye kwakira mu cyumweru tugiye kwinjiramo telefone y'umugisha wari utegereje igihe kirekire hari ubutumwa ugiye kwakira bw'umugisha kandi ndabwiwe ngo n'Uwiteka ngo akomeje ibirenge byawe hari umurozi wakurwanya ugiye guhuma imyaka itanu le posa de vai kubwo ubuzi bwe butaye agaciro turagushimiye igitare cyacu kugaragaye muri kino gitondo turagushimiye kubonetse muri kino gitondo urabonetse mu mbaragura kubonetse mu muriro ukoze imirimo n'ibitangaza ukoze imirimo ihambaye amaraso Yesu akora imirimo ihambaye amaraso Yesu akora imirimo itangaje buri wese agotwe n'amaraso Yesu agotwe n'imbaraga detefesedikedevaya zobini mashaye devomahidro latute venise etraya ndasenge Eric mwami ngo mugenderere la bosa la mingi davonsa la mingi davonsa la mingi davonsa la mingi
la bonsa la mingi la bonsa la mingi ibyifuzo byose turabigushyikirije mwami wacu kandi mana yacu turabigushyikirije mwami ibyifuzo byose de forza la forza la forza oh la mingi dizele mason preduze de valando la staia tugushimye kugira neza ubuzima bwa buri muntu wese mwami tubanye muri kino gicuku buri wese tubanye muri kino gitondo tugushimye kumwigaragarije uramwitamururiye mu izina rya Yesu Kristo uramurwaniriye umuremeye ihumure mwami mbonye Eric mbonye umwuzuza mwami umwuka wo kumenya mbonye hari mareka warukoze ku maso yawe Imana ngiye kugiye kwigisha ibintu bikomeye cyane mu izina rya Yesu Kristo rihambaye ndasengeye Justin mu izina rya Yesu kino gitondo we na famili yawe Uwiteka bigaragarize amavuta adasanzwe uburinzi budasanzwe ubuhamya budasanzwe bukora ibikomeye muri bene data amaraso yawe abatwikire imbaraga zawe zibagote aho bagiye kujya mu turimo dutandukanye Uwiteka wabimbere Uwiteka wabere ibyiringiro Uwiteka wabere ubutsinzi akazi kanyu mugiremo umugisha aho mutuye mugire umugisha mutwikirwe n'umuriro amaraso yesa bagote oh haleluya yekuye munsi wabere uw'imbaraga mu izina rya Yesu data urakoze kugize neza abarwayi mwami bakire abafite ibyifuzo byabo ubwabo ndetse n'iby'abandi bantu mwami bikemurwe n'amaraso Yesu data urakoze kugize neza tugushimiye kino gitondo mwami kubanye natwe mu izina rya Yesu amen ndabashimye mwese rero ababanye natwe ku gicaniro ababaye ku gicaniro Imana ibaho umugisha reka mbabwire ko turi bubane muri overnight dusoje kare kuko iri joro tuba dufite ijoro ryo gutabaza ijoro ryo kubohoka ndabizi ko Uwiteka ari bukora ibikomeye muri overnight y'uyu munsi kugira ngo ugire abantu utumira masaha yacu ya nimjoro iyo link uze kuyifata dutangiye kuri Zoom yohereze abantu cyangwa se kuri YouTube yohereze abantu ndetse ushobora kwishyira kuri status yawe ya WhatsApp ukagira umuntu utumira kugira ngo tubahe ku gicaniro muri uyu mugoroba Imana ibahe umugisha bye bye mwari kumwe na Prophet Claude Ndahimana reka mvuge ngo shalom bye bye Prophet Claude nyuma yo gukoreshwa n'Imana benshi bagakira gukira indwara kuboka ubuhanuzi bana natwe kuri YouTube channel yacu ariyo Prophet Claude NTV kora subscribe ndetse kandi no kunzagira kugira ngo tujye tubana umunsi ku wundi ibi ni ibihe byiza Imana yatugeneye nucikwe ni kuri YouTube channel yacu.